Chéri. Ndakumva, chérie. Urankunda? Ndagukunda, no gupfa nagupfira, ni ukuri. Chéri, igihe cyo nshaka ni uko uriya mukobwa uri hariya mu rugo wamuha itike akagenda, kuko aranzonze. Ningaruka nzakugurira akantu. Urakoze cyane. Wambabariye ko nkwinginze kureba umugore wanjye twite, ukambabarira ukava mu rugo ukagenda, utazansenyera kwera. Amafaranga wayabonye? Igihe utaraba miliyoni 5 nagusabye, nshobora kuvugana nawe. Niko Delphine, uvuye hehe? Ni ukunyura ku muntu utavuze, ukagenda utavuze, ukagaruka utavuze. Agasuzuguro ugira ubundi ugakura hehe? Umva mada, ndakwiyamye. Si ushinzwe kumenya nimba nasohotse cyangwa nimba ninjiye cyangwa nimba naje. Urumva neza? Kandi ndakwiyamye, ibyo bikuru bitakurebera hirya. Chérie, urakoze rwose, buriya unkoreye umuti. Nawe urakoze, chérie. Nzaguhemba bya hatari. Icyo kurya, icyo kunywa, inkoko, burushete, akabenzi. N'akabenzi karahari. Ehe, n'ibidiya, ubundi hakaba hari amashamba ushobora kuruhuka. N'amaroji. Ehe. Nje nihuta ikubagaho, dore ngiyo boro yawe, reka ni kwinywera icupa. Narebe. Njye kwinywera icupa. Narebe, narebe. Uziko nziyeho neza neza neza. Ya myenda sindi buyifure ubu, nende gusohokana ku kiranguzo muzi akarere ka Kimisagara. Wowe genda, biriya bintu bitunganye byose zo kuza kuhansanga, sibyo, kwa Kerema. Ahubwo ubwo nta soni ufite, uraza usinda ahangaha, unywa inzoga ugasinda. Uzi ko n'umugabo wanjye yamaze kumenya yuko ntwite inda itari iye? Uzi ko yantahuye, yatangiye kumbaza iby'inda ntwite? Urabona ibibazo wanteye njyewe. Alo, kuri cya cyapa nahageze. Sawa. Ngambwira vuba ibyo ushaka kumbwira, hato hatagira n'umuntu usangana nawe mu muhanda agatekereza ibindi bintu bindi. Ikintu kizanye hano, ndashaka miliyoni 5. Ngo? Miliyoni 5 cyangwa ibyanjye nawe bijye ku mugaragaro. Miliyoni 5 wowe urazivuga, wari wazibona? Cyangwa uyanyimenye, ibyanjye nawe bishyire ku mugaragaro. Umva, ntawe ujya mu rugo, ndaza kugusubiza. Gira vuba se. Oya, ako nakomeje kumfata gutyo kuko yiboneye, urayazana. Nyuzwa hano se. Ndijyana ntabwo. Kandi ugabanya agasuzuguro. Ahubwo ntabwo ngabanya. Niko Delphine, uvuye hehe? Ni ukunyura ku muntu utavuze, ukagenda utavuze, ukagaruka utavuze. Agasuzuguro ugira ubundi ugakura hehe? Umva mada, ndakwiyamye. Si ushinzwe kumenya nimba nasohotse cyangwa nimba ninjiye cyangwa nimba naje. Urumva neza? Kandi ndakwiyamye, ibyo bikuru bitakurebera hirya. Agasuzuguro ugira ni uko usabira gusa. Ha! Nibyo kabisa, ndabona ufite mu rugo heza. Sawa, Urakoze cyane. Aha ni ahambere pe. Kanaha rero badufunguye. Nahageze. Uyu muryango hari igihe ujya ngora rimwe na rimwe, ariko uzangiramo kandi gasubire gashya. Nta kibazo rwose. Erega ibintu twarabikemuye, kuko amafaranga turi nayo. Nibyo rwose, njyewe nawe ubona kubonye kera, reka. Ahantu hawe ni heza kabisa. Urakoze cyane. Naho ubundi rero ntugire ikibazo, karibu, ntugire ikibazo wumve ko hano ari nk'iwawe, wisange. Reka n'ubundi niyo harabura ikisa. Nta kibazo, umusheri wanjye. None rero reka ndebe wa mwana, umubwire umuhe ibiryo, ubwo afate amazi akarabe ataza. Urabona asa nabi, ririya vumbi ntabwo yaryinjiriza mu nzu, urabona ko sawa. Reka murebe, nturambirwe. Wowe humura, chérie. Yego. Kosha, harya ngo witwa nde? Ngo Gakwavu, Gapyisi, Gakwaya, Gakwandi, gake. Banyise Gakire. Nongeye nakumirwa amazina arawe ngo gake. Aha. Ariko se nako reka nkwereke mbere yuko nkubaza, ndabona wanegekaye. Jya hariya muri douche, ubanze ufate amazi woge, urangize ubone gukata inyuma mu gikari, ujye mu gikoni igihe urafata ibyo kurya, ibindi turabivugana mbyutse. Ntuze kunkomangira. Nyirashya, noneho uragenda gukize sera? Terwa na musaza wanjye, niba ngombwa aragenda cyangwa niba ngombwa ntabwo ngenda, ahubwo uteke byinshi. Iki ndagutekera se wavutse? Uteke byinshi cyangwa se mbirukana ariko. Chérie, byagenze gute ko warize? Ni ukuri chérie, byagenze gute? Mbwira niki cyabaye? Ndakumva, chérie. Urankunda? Ndagukunda no gupfa nagupfira, ni ukuri. Chérie, igihe cyo nshaka nuko uriya mukobwa uri hariya mu rugo wamuyita icyo akagenda kukaranzonze, hari kwirirwa nuka nta kintu ari gukora, ntubicaye mu rugo. Mbabarira, ihangane chérie, ihangane, ibibazo ndaje mbikemure. Urabizi ko ni wowe nkunda wenyine muri iyi si, nta nkubuze napfa, chérie. Ihangane kabisa rwose, ndakwinginze, wirira, hanagura mu maso, chérie, hanagura mu maso, ibibazo byose ndaje mbikemure. Njyewe aranzonze. Ihangane chérie, ndaje mbikemure, ni ukuri, sibyo? Sawa. Ihangane, ni ukuri cyane. None se ntabwo urarangiza ku kazi se? Chérie, wakoze rwose, buriya unkoreye umuti. Nawe wakoze, chérie. Nzaguhemba bya hatari. Wakoze, ni ukuri. Ndakwemera kandi bya hatari. Aba chérie, ngaho mperekeza hasi. Ariko nuko nabikekaga, maze siko nabisanze. Ni ukuri, noneho wasanze ari neza. Umva cyane. Ubundi rero ntabwo ndi bukurenze aha ngaha, urabona ko ntabwo nambaye ntekereje. Sha chérie, kubera ukuntu nkoreye neza, ningaruka nzakugurira akantu. Urakoze cyane. Sawa, umuhanda mwiza. Sawa, turi kumwe, chérie. Nzagukumbura. Sha, ahubwo njye nzahita ngaruka kugura, chérie, ntumporo, sibyo? Sawa sawa, bye. Bye, chérie. Yego. Gake gakeri. Ambe. Umva nkubwire, banguka. Usambwiye ngo uzi guteka, niyo ndyo uzi guteka wumva ko? Ibijumba, amateke n'ibisusa nabyo ntabwo biteka. Mwese amakaro ntabwo uzi kuyateka? Ntabwo ndasohoka. Yes, okay, ntacyo. Uze guteka ibirayi n'ibishyimbo, ushyiramo agatunguru kumvikana. Rero ndagiye, ngiye mu mujyi. Ariko se utahinduye se? Iyi niyo myenda nazanye. Nta myenda ufite? Okay, ntacyo, uze gusigara ku rugo neza, usanga ibintu byose wabikoze, wabaye umwana mwiza, ndakugurira imyenda myiza mu mujyi. Ariko wambaye neza, mabuja. Umva, ibyo by'amagambo bigabanya abantu, usanga wakoze ibyo nakubwiye gukora. Sawa, reka ndagiye, turasubira. Wambabariye ko nkwinginze kureba umugore wanjye twite, ukambabarira ukava mu rugo ukagenda utazansenyera kwera? Amafaranga wayabonye? Igihe utaraba miliyoni 5 nagusabye, nshobora kuvugana nawe. Ariko se reka nkubaze, ubu urabona nonaha miliyoni 5 nazikura he? Nimba nawe utarabona, nkababwiza nta kintu twakuvugana. Ariko ubwo koko kwera, ubu ngubu urabona miliyoni 5 ubu ngubu nazikura aka kanya? Nushaka wibe cyangwa.